Murakoze bateguye irushanwa icyo nabwira nuko cyagenze neza uko ryateguwe gutegura rero haba harimo ibintu byinshi uvuga gutegura hari muhera no mu gihugu umutegura abakinnyi mugatumira n'abandi kuko yari international race hitabiriye ibihugu byinshi cyane birenga 40 na yohereje abantu benshi bashoboka ikindi ugiye no kureba setup hano venue yonyine ubwo yakiriye ahantu event yagenze neza iyo ugenda ureba mu mihanda twari dufite participants ba Kigali International Peace Marathon bari mu byiciro bitatu hari full marathon ya 42 hari half marathon ya 21 hari na run for peace byose kugeza ejo saa 8 barengaga 8,800 n'amagana so abo bantu bose rero gutegura umuhanda bakawugendamo neza nta muvundo buri bamwe bafite bazaho berekeza to me yari success ikindi impamvu mvuga yuko imyitegura yagenze neza mbere na mbere hari biba bisabwa kugira ngo bigende neza turashimira nka Minister of Sports Ministeri ishinzwe siporo inkunga yayo mu byiciro bitandukanye haba ari amikoro haba ari ubujyanama n'abandi bagiye bashyiramo support nka MTN Rwanda Convention Bureau turavuga Canal Plus turavuga Inyange n'abandi benshi bagiye batanga inkunga mu buryo bufatika butandukanye so nk'uko wari wabajije imyitegurire yagenze neza ko na marato yabaye success yageze ku ntego yayo hanyuma ku kijyanye na performance abanyakenya basa nk'aho bari stage urwanda rwa ntabwo byagenze neza mwe nk'abayoboye federation mubona byapfiriye he hagiye gukorwa iki iyo birebye nta icyo bivuze nuko Rwanda Athletic Federation igomba kongera imbaraga mu kuzamura abanyarwanda n'abanyarwandakazi gusa nkabamvuga ko iri rushanwa hari harimo mu cyongereza ibyo bafite yari competitive cyane hari haje abahanga babaho bose bo muri region no kurenga iyo urebye ibihugu 47 buriya haba haje abumva yuko yishoboye noneho n'akarusho kubera yuko hagiyemo kuzamura n'ibihembo buri umwe yavugaga ati jyewe ariya ndayatwara ejo warabumvaga bavuga so ariko ibyo ntabwo nabireba cyane icyo ndeba n'abakinnyi narababwiye ejo b'abanyarwanda ko race iri competitive ahubwo ni ukongeramo imbaraga ubwo twagiye tureba uko bimeze so ubwo turaza kongeramo imbaraga bitewe na experience tubonye ubu ngubu ariko iyo race yo yari competitive cyane ibihugu 48 abakinnyi basaga hafi 8 ni imibare navuga ngo ibayeho bwa mbere muri rushanwa iki ku cyerekezo cyacyo Kigali International Peace Marathon cyane ko leta yanabyifuje isaba n'ibisabwa kugira ngo Kigali International Peace Marathon ibe elevated izamurwe mu rwego dusanzwe dufite Nairobi tugira na Lagos so abo ngabo kuzamuka tukanabarenga bisaba iki ibisabwa rero leta yarabitanze namwe ibyo mwiboneye iyo murebye abatrete bavuye imihanda yose baje bitewe niyo elevation leta yadusabye n'ubufatanye n'izindi nzego zose bikaba bifite icyo byatanze namuko mwabibonye n'ubwa mbere tugira elite bangana kuriya bitabiriye ibyo nabivuzeho kubera yuko icya mbere nuko irushanwa ryari ryitabirwa n'abantu abahanga b'impande zose
baje bakurikiye ibihembo ariko baje bakurikiye n'uburyo twanabikanguriye tunyuze muri ba managers babo ibyo rero icyo bivuze kuri especially Rwanda Athletic Federation ubwo turareba tuzamure hehe dukora iki ubwo ni umukoro dufite iyo ne challenge ni umukoro dufite wo kuvuga ngo dukora iki n'abatrete twari kumwe ejo narababwiye bampaga icyizere dufitemo nabari baturutse hanze dufitemo abavuye yitare bacu bari bariyo ati turajya kuri podium ubwo rero ntabwo turasubisubiramo neza turebe aho byapfiriye ariko bari banyijeje yuko nabo podium bayikandagiraho urakoze cyane pese yeah kandi navuga ese international marathon yabaye nabwo kuri muri Afrika ugeranije ni marathon tujye tukica za Kenya usomye hejuru hano habanza hariho Kigali International mu magambo manini Peace Marathon icyo cyonyine ibyo birahagije kuvuga Kigali International Peace Marathon okay ikindi warubajije cyane iyi marathon yakozwe uyu munsi hari ibyo twagombaga kubahiriza kandi nibwira ko twubahirije dusabwa na World Athletic Organization twasabwa kuzana elite abahungu bane n'abakobwa bane bari mu rwego rwa zahabu twarabazanye bari barimo muri aya marushanwa uriya mukobwa wabonye wegukanye y'abakobwa muri ari umwe mu bantu marato z'isi yo mwumvise ko bavuga Lebanon bavuga hehe so abo bantu rero iyo bitabiriye kandi n'amategeko agenga amarushanwa yubahirijwe n'ibi byose mubona ubuvuzi abantu abatete kudahutazwa biriya mwabonye mu mihanda mubona fresh zigaragaza full marathon baracaha run for peace baracaha ibyo byose byari mukubahiriza twe turashaka kuzamuka kuri lebo twari turiho tujye kwikurikiraho ndetse turazamuka bikomeye ikindi wabajije ngo iyi marathon wayishyira ku ruhe rwego iyo urebye aba elite bitabiriye nta handi baritabira ayo ni amakuru mpabwa n'abagenda bakurikirana aya marushanwa twagize elite benshi imibare irahari muraza kuyibona so tukaba dushimira yuko nabo bitabiriye ari benshi cyane harimo guhigana usibye kuvuga n'u Rwanda n'ibindi bihugu byari birimo ari byinshi nabyo bihatana nabyo bishaka gutwara so ariko nkuko nababwiye twebwe ni umukoro tugomba gukomeza ikindi nuko gahunda ya leta y'u Rwanda ari ukukorevetinga iyi marathon nkaba nababwira ko nta nubwo ari na marathon gusa mu Rwanda hariho guteza imbere siporo nayo ikaba tourism destiny iyo ureba rero abantu bitabiriye biriya bihugu byose ni abantu baje mu gihugu bagenewe imodoka z'u Rwanda bari macumbi y'u Rwanda batunzwe n'ibiri mu Rwanda ibyo byonyine hari n'abaje batari no muri kategori yo kuba bavuga ngo barahatanira kuba maybe peace ntuza half cyangwa full muri run for peace barahari baje gutembera gusa ibyo birumva na byose byaje mu gihugu murakoze